Ese utekereza ko ubuzima bworoshye? Ese utekereza ko uzaba kuri iyi si wishimye nta bibazo ugira? Uribeshye cyane. Bamwe bazakubwira amagambo yoroshye cyangwa atuma ubuzima urimo wumva ko bugiye guhinduka, ugiye kujya mu buzima bwiza burengeje ubwo wari urimo. Rimwe na rimwe ubuzima ni bugucanga, uzisanga waganye urusengero utajya guhugana, aho uzaba ugiye gutakambira Imana yawe kugira ngo wumve ko yakumva ikaba yagukura muri ibyo bibazo waba urimo. Ariko buruko kugana insengero, nubwo wagenda ugasenga uko byemeze kose, ariko udashobora kuba wakura amaboko mu mufuka, ubuzima bwawe ntabwo bushobora guhinduka. Kuko mu rusengero ntabwo batanga amafaranga, ntabwo bazaguha ibyo kurya. Abantu benshi muri iyi minsi ntabwo bishimye. Impamvu batishimye, abenshi nta kazi, uburwayi, ndetse hari n'abandi badafite akazi kandi badashaka no kugashaka, ahubwo bategereje ko igihe kizagera cyabo bakabona ako kazi bifuza. Ntabwo bashaka bwa kazi gashobora kuvunika bakabira ibyuya, ahubwo kubera amashuri bategereje ka kazi bazisanga bari gukora mu maofisi. Kandi ibyo ntibishoboka kubera ko abantu bose ntabwo twabona akazi twifuza, ahubwo biradusaba ko tubira ibyuya mpaka tugeze ku cyo dushaka. Nanone ariko muri aya magambo abantu bagenda batubwira ati ihangane, ubuzima bwawe ntago ari uko buzarangira, buzahinduka. Ariko umunsi ku munsi uko uzagenda wiringira mu magambo udakora, ni nako uzagenda ubona ingaruka cyangwa ubona ikigutegereje imbere yawe muri ya viziyo wihaye wumva ko ubuzima buzahinduka. Viziyo ntabwo izahinduka neza udakora, ahubwo wowe kora ibindi, ureke kumva amagambo y'abantu bakubwira ngo tuza ubuzima bwawe buzahinduka. Nta muntu n'umwe wigeze utuza ubuzima ngo buhinduke atakoze. Uwo ninde wamubwira? Ariko nanone uko nakubwira gukora cyane, ntibizere ko ariko bizakugeza ku nzozi zawe cyangwa ku byo wifuza. Oya, ahubwo icyo usabwa ni ugukora cyane, mu gihe niyo utagera kuri izo nzozi ariko ugakora cyane, na bya bike wabonye ariko ukabibona ntabwo ari kimwe no kubura byose. Muri iyi minsi rero hari ibintu bikomeje kuba byagenda bisubiza abantu inyuma, bitewe n'uburyo bifuza kuba bagenda batwara ubuzima bwabo, bitewe n'ibintu bakurikiza bumvishe ahandi hantu. Urugero, ese wari uzi ko abantu benshi bakunze kuba bagenda bumva inkuru z'abandi bantu bateye imbere kugira ngo bibatere imbaraga cyangwa bibatere n'umurava wo gukora cyane kugira ngo bumve ko bagera aho bageze? Ariko uko ni ukwibeshya cyane, kubera ko uwo muntu aho yageze ntabwo uzi inzira yaciyemo, nta n'ubwo uwo muntu munganya amahirwe. Ahubwo wowe kora inzira yawe, ugire umurava wawe, ubone kuba wagera ku ntumbero imwe. Niba umuntu ashobora kuba yarakuriye muri famiye ikize, akaba yahari ibyo yagezemo kubera ko famiye yamuhaye amafaranga, ese wowe ufite igishoro kugira ngo ugere kuri iyo ntego? Oya, ahubwo wowe biragusaba kuba wowe wagira ubundi buryo bwawe witeze imbere udakurikiye inzira uwo mukire cyangwa uwo muntu wagezeyo yaciyemo. Muri aya magambo abantu bahora bakubwira ngo nawe ukoze cyane wabigeraho. Pe, birumvikana ko bishoboka ko wabigeraho kubera ko nawe wabigezeho. Ariko nanone ayo magambo ntabwo ariyo azatuma ubigeraho, ahubwo ikintu cyatuma ubigeraho ni ugukora cyane. Mu gukora cyane niho umuntu uwo ari wese abonamo umusaruro. Mu kubira ibyuya bya buri munsi ni niho umusaruro uva. Ariko nta muntu n'umwe wigeze ubona inyungu mu kuba utabize ibyuya, muri make nta kazi wakoze ntabwo wabona umushahara. Ibyo birumvikana ko umuntu uwo ari wese ariyo mpamvu haje sisiteme yo kuba umuntu uzajya ukora wese bazajya bamwishyura. Rero nta muntu uzahabwa amafaranga ku buntu atakoze. Rero niyo mpamvu nawe bigusaba kuba wagenda ugakoresha imbaraga zawe zose zishoboka kugira ngo ugere ku cyo ushaka. Abantu benshi barabyuka bakumva ko ejo bizahinduka, ubuzima bwabo buzahinduka. Ese ni iki kikubwira ko wowe uzabyuka ugakira? Ufite umuryango ukomeye, yewe nta n'inshuti ufite zagufasha kugera kuri ibyo ngibyo. Ikintu usigaranye ni wowe wenyine. Icyo ushobora gukora ni uko wowe wakora ugahera kuri bikeya mpaka ukagenda wubaka ubwami bwawe mpaka ugeze ku cyo ushaka kugeraho. Ariko ntabwo wagera ku byo ushaka uryamira cyangwa nta kintu na kimwe ushaka gukora wiringiye inkuru z'abantu bagezeyo bakubwira ngo nawe ubuzima bwahinduka.
ariko ubuzima bwahinduka pe ukoze nicyo kintu gishobora kuba cyakugeza ku ntego yawe. Muri ubu buzima turimo uzahura n'abantu bakubwira ko ubuzima bwawe bugiye guhinduka, banagusengereye ugire n'icyo cyizere, ariko nubareba nabo usange ntibashoboye kwisengera kugira ngo ubuzima buhinduke. Ese umuntu aragusengera nawe atabashije kwisenya ngo ubuzima buhinduke? Icyo usabwa kora, uwo muntu yaba yafashe umwanya w'agakora ubuzima bwari guhinduka. Nayo masengesho yari kuba yakugeraho nawe ukavuga ati uyu muntu koko bwarahindutse, ariko se ni gute ubona umuntu ubuzima nawe buramugoye bwahinduka ngo bugire icyo bumugezaho, ariko araje aragusengera wizeye ko buzahinduka? Rero icyo usabwa ni ugukora amasengesho agakurikira. Ese ujya umenya ko abantu benshi duhura nabo benshi batugira inama bo badashobora gukurikiza? Ese izo nama abantu benshi iyo bakugira inama urareba koko niba bo barazikurikije? Oya, hari abantu benshi batugira inama kubera ko bazisomye cyangwa babyumvise ku mbuga nkoranyambaga akumva ko yazikugiraho ukazikurikiza kandi we zaramunaniye. Rero icyo usabwa wowe ni ukubanza gukora ibyawe, kubera ko izo nama zose nawe uzifitemo. Icyo usabwa ni ukuba uzi icyo ugiye gukora, ufite intego yawe y'icyo ushaka kugeraho, ubundi ukagira umuhate wo gukora. Umunsi ku munsi imbuga nkoranyambaga zigenda ziza, ni byiza kandi ni bibi. Amagambo twumvira ku mbuga nkoranyambaga hari igihe na rimwe aba imbarutso yo kuba twebwe twagira ubukene cyangwa byadutera kugira umurava mukeya, bitewe n'uko umuntu uza akivugira ibyo yibona akakubwira ati ubuzima bwahinduka. Nanjye byari bimeze gutyo, ariko ubwo buzima bwe bwahindutse kubera ko yakoze. Iryo ni ryo jambo atajya avuga ngo ese wari uzi ko kugira ngo ugere kuri ibi ngibi ari ugukora, ahubwo wakubwira ko ibi bintu yabigezeho kubera Imana, ariko ntago akubwira ko ibintu yabigezeho kubera ko yakoze. Rero nta muntu n'umwe ubutunzi bwaje ngo bumugwe mu ntoki cyangwa abyuke asange amafaranga mu cyumba cye, ahubwo yarabyutse arakora uwo ari we wese kugira ngo ayo mafaranga ayabone. Rero nawe wikumva za nkuru zo ku mbuga nkoranyambaga, ahubwo haguruka ukore ukurikije ibyo wowe ushaka kugeraho, ubundi utumbere intumbero yawe n'icyo ushaka kugeraho, ubundi urebe ko ibyo bintu tuzabigeraho. Ese kubera icyo abantu twibagiye Bibiliya? Ese mwibagije ko mu itangiriro ubwo Adamu na Eva bari bamaze gucumura Imana yavuze ko umugabo wese azarya yiyoshya akuya? Rero niba uri umugabo muri buno buzima ukeneye kuba ikintu cyose wageraho ugomba kwiyoshya akuya. Nta kintu na kimwe rero uzageraho utiyoshye akuya. Muri ubu buzima rero icyo bidusabwa ni ugukora cyane, kugira ngo rero ubuzima bwawe bugire umutuzo cyangwa wumve ufite amahoro. Nuko ku mufuka hagomba kuba hari amafaranga. Ese amafaranga uzagira gute utakoze? Rero ubuzima bwa buri munsi, umunsi ku munsi, niba ufite umuryango ufite abana uzataha umwana kubaza umugati, kandi uwo mugati ntawe uzawukura udafite amafaranga. Rero icyo usabwa ni uguhaguruka ugakora, ukirinda za nkuru zishobora kuba zakwereka ko ubuzima bworoshye, kubera ko ubuzima ntabwo bworoshye. Umunsi ku munsi bugenda bugora, n'ikimenyimenyi ibiciro ku isoko bigenda byurira. Rero niba ibiciro ku isoko bigenda byurira, bivuze ko n'ubuzima bukomeza kuba byagenda bugora. Rero biragusaba ko inshuro wakoraga ahubwo uzikuba kabiri, kugira ngo ugendane n'aho ibiciro bigeze.